Arabizi ishyaka n'inyota ufite byo kureba Yesu. Arabizi kandi ntabwo urusubire ko waje mu izina rya Yesu. Wo muri twe, Umwuka wawe Wera amanukire gukiza mu izina rya Yesu Kirisito. Ugendane na buri wese, umurinde ibyago n'amakuba, umubere Imana no kuri wa munsi, Mwami Imana, azabashe kukubona ukuri ubwo uzaba ugarutse kujyana itorero ryawe. Utitwaje uko ureshya, utitwaje uko umeze, utitwaje uko we, ahubwo ugire ishyaka ryo kureba Yesu, bidahungabanya mugenzi wawe ushaka kureba Yesu. Imana iguhe umugisha, wahisemo neza. Imana iguhe umugisha, wahisemo neza. Imana iguhe umugisha, wahisemo neza. Imana ikubire umugisha, wahisemo neza. Haleluya! Munyemere duhagurutse ku maguru yacu, dukomere Imana amashyi, tuzamure haleluya, dushimire Imana iduhaye abafatanyabikorwa. Niba hari ikintu cyiza, ni ukubona umuntu mufatanya umurimo. Niba hari ikintu kiryoha.